RedBlue JD. Akenshi inkuru zivuga ku banyapolitike cyangwa se bakuru b'ibihugu usanga ari inkuru zibanda ku miyoborere yabo rimwe banengwa ubundi bashimwa kubera impamvu zitandukanye gusa ariko kuri iyi nshuro nabwo turi bujye kuri ibyo ngibyo turajya mu buzima bwabo busanzwe maze tuvuge ku myambarire yabo uko bagaragara mu bandi nk'uko tubikesha ibinyamakuru bitandukanye tugiye kwifashisha ibinyamakuru GQ, onecountry.com, fashion list, wonder list ndetse n'ibindi bitandukanye maze turebere hamwe uko bino binyamakuru mpuzamahanga byibanda ku myambarire bikibanda ku miterere ndetse n'umuco n'ubuzima bwiza bw'abaturage byagiye bivuga kuri bano banyapolitiki batandukanye ibinyamakuru kandi bivuga yuko nta muntu rumwe ku isi ushobora guhakana yuko ari abaperezida bambara neza cyane kandi abangaba nubwo bari bamwe mu bantu bafite akazi gakomeye ka politike bakaba ari bamwe mu bantu bakunze kurangwa n'imyambarire myiza cyane bino binyamakuru rero bikaba binavuga yuko ku bijyanye n'imyambarire harimo ababaye intangarugero mu guhitamo imyambaro ibabereye tutirengagije n'abavugaho kumenya guhitamo imyambaro bambara bakurikije igihe barimo hamwe n'ikirere babarizwamo uru rutonde rwacu rero tukaba tugiye kwibanda cyane ku bakuru b'ibihugu ariko kandi tukaba turi bunaze kwibanda ku bakiriho ariko ntabwo ari bunaze kutubuza kujya mu bita by'Imana barangwaga n'imyambarire itazibagirana nk'uko ibyo binyamakuru bibitangaza turera ku mwanya wa 15 tuzamuke tugeze ku mwanya wa mbere ngo hayikaze awugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine Ku mwanya wa 15 muri bano banyapolitike bambara neza cyane kandi bakaberwa turasanga Abi Ahmed yavutse ku itariki 15 Kanama umwaka w'1976 akaba ari umunyapolitike ukora nka ministri w'intebe w'igihugu cya Ethiopia kugeza ubu aho yagiye kuri uyu mwanya ku itariki 2 Mata umwaka w'2018 n'uyu muyobozi rero wa mbere wa kino gihugu wakomotse mu Oromo akaba ari umugabo uvugwaho urugwiro ndetse no kwita ku basuye igihugu cye Icyo tugiye kugarukaho cyane n'uko twabikubwiye akaba ari imyambarire ikunze kumuranga n'umugabo ukunda kwambara bitewe n'ahantu abagiye akaba akunze kurangwa mu makostime meza cyane ndetse n'amashati abagaragara neza cyane akenshi yerurutse ibintu bijyanye n'uko agaragara hamwe n'uko ateye abamwambika rero bakaba ari abantu bamwitira myenda imwegereye kandi nawe akaba ari umwimana bahitamo ibara ry'ibintu ari bwambare bijyanye n'ikirere n'umwimanya politiki rero ku isi bazwiho kwambara neza cyane kandi bakanaberwa Uyu nguyu ibinyamakuru byose bitandukanye twabonye bikayimushyira ku mwanya wa 15. Ku mwanya wa 14 mu banyapolitike bambara neza cyane ku isi turasanga Mohamed wa gatandatu uyu nguyu rero akaba ari umwami wa Mahoke kugeza none Mohamed wa gatandatu yari umwana wa kabiri akaba n'umuhungu mukuru wa Hassan wa kabiri ndetse n'umugore wa kabiri witwa Lala Latifahamu ku munsi yavutseho rero Muhammad yahise agirwa umuragwa w'ikamba afite imyaka 4 gusa yatangiye kwiga Qur'ani kandi se umubyara akabera mu baga hafi cyane afite amateka menshi cyane ariko uyu munsi turimo kwibanda ku byerekeranye n'imyambarire uvanyemo yuko ari n'umwe mu bakuru b'igihugu bakize cyane atunze amamiliyari y'amadolari y'Amerika uyu nguye akaba nambara imyenda ihenze cyane ariko kandi mubereye inamugaragaza neza cyane ibibubu byiza cyane bya kiyisilamu bigaragara mu mabara mubereye cyane binakunze gukurikirwa hanini n'ibitambaro byiza ni imwe mu bintu bikunze kumuranga ahantu hose aba yagiye gutembera ikinyamakuru nka fashion list kivuga yuko Mohamed wa gatandatu ari umwe mu bayisilamu b'abagabo by'umwihariko ku banyapolitike bambara neza cyane kurenza abandi Porfirio Diaz turamusanga ku mwanya wa 13 mu banyapolitike bambara cyangwa se bambaraga neza cyane uyu nguyu rero akaba ariwe Mexique kera cyane ikinyamakuru GQ cyongera gushimangira yuko gukora no rutonde bitashingiye ku gusesengura uburyo abategetsi bayoboye ibihugu byabo cyangwa se bategetse ibihugu byabo mu myaka yatambutse yongera gushimangira yuko rero ahubwo kivuga ku myambarire yabo iki kinyamakuru rero kivuga yuko bizwi neza yuko Diaz yari umuntu waranzwe no guteza impaka ku ngingo zigiye zitandukanye gusa ariko nta muntu n'umwe ushobora guhakana ko yambaraga neza ahanini bitewe n'imyaka yabayeho hamwe n'uburyo yambaraga kubera akunda ku Bufaransa ndetse n'ibyaho byose ndetse akanashyingiranwa na Cameroon Romero Rubio byari imwe mu mpamvu nyamukuru zatumye Diaz atangira gutunganya ishusho ye ndetse no kwambara neza cyane imyambarire ye rero ikaba yarangwaga no guhuza n'imyambarire yo mu Burayi cyane cyane amafaransa ari ibintu byamugaragazaga mu buryo bwihariye Porfirio Diaz na nungu akaba kigaragara nk'umwe mu bantu baranze imideri myiza cyane mu byerekeranye n'abanyapolitike mu myaka myinshi ishize
Ku mwanya wa 12 mu banyapolitike cyangwa se bakuru b'ibihugu bambara neza cyane kuruta abandi, turasanga Kolinda Grabar-Kitarović. Uyu nguyu ni umugore wabaye perezida wa Croatia, aho yavutse ku tariki 29 Mata umwaka w'1968. Ubwenegihugu bwe rero ni Croatia, aho yayoboye manda ye kuva ku tariki 19 z'ukwezi kwa 2015 kugeza mu mwaka 2020. Uyu mugore rero wabaye perezida wa kane wa kino gihugu, akaba ari umugore wenyine watoreye uno mwanya. Uvanyemo n'isura ye nziza, Grabar-Kitarović yatowe n'ibinyamakuru byinshi byakunze kumugira umugore mwiza cyane w'umuhanga ugira urugwiro muri politiki. Byongeye kandi ikinyamakuru Forbes Magazine cyamugize umugore wa 39 mu bagore ku isi bavuga ari kwijyana. Kurinda Grabar yabonye impamyabumenyi y'ikirenga mu mibanire mpuzamahanga, kandi nubwo yatangiye kuyobora igihugu cye muri 2015 afite imyaka 46 y'amavuko, nabwo byatumye ahagarara kwiga ahubwo yarakomeje. Usibye kuba azi neza rero ururimi rwe kavukire rwa Croatia, Grabar-Kitarović akaba azi no kuvuga neza icyongereza, icyespanyolo ndetse n'ikinyaportugali. Bivuga yuko kandi afite ubumenyi bw'ibanze ku Kidage, Igifaransa ndetse n'Igitaliyani. Azi indimi nyinshi cyane, aho bimufasha gusobanukirwa ndetse no kumva indi mico, ndetse rero ibingibi kandi nabyo bijyana n'imyambarire ye n'uburyo bwiza akunze kugaragara. Twigarukiye gatoya ku byatuzanye ahangaha, uyu mugore nubwo yavuyeho n'umwe mu nyapolitike baranzwe kwambara neza cyane bijyanye n'amabara ajyanye n'uko basa, kandi akaba yarambaraga imyenda igezweho cyane. Byaratumye rero ibitangazamakuru byita ku myambarire bimushyira ku rutonde rw'abanyapolitike bambara cyangwa se bambaraga neza cyane kandi bakaberwa. Imyenda yiganjemo umutuku ndetse n'umukara ni imwe mu byakunze kuranga uyu mugore mu gihe cyose yari akiri mu biro. Ku mwanya wa 11 turasanga Bill Clinton, ariko kandi tusibagiwe n'umugore we Hillary Clinton. Duhereye kuri Hillary Clinton, ni umunyapolitike wahanganye na Donald Trump umwaka 2016, aho uyu mugore mbere yuko ahangana na Trump yari yarabaye umunyamabanga wa leta ndetse yarabaye na senateri wo muri Amerika, ndetse akaba ari n'umugore wa perezida wa 42 wa Amerika Bill Clinton. Uyu mugore Hillary Clinton nabwo yatandukanywa no kwambara neza kubera ko imyambarire ye ari ikindi kintu gitindwaho cyane nyuma y'uko inkuru ze zijyanye n'ibyo aba yakoze zimaze kurangira. Icyizere yigirira yaba mu byo avuga uko agenda ndetse n'uburyo yitwara, abahanga mu bya fashion bakabimeza yuko imyambarire ye ibigira mu ruhare ruhagije. Imwe mu bikunze rero kumuranga na amakostimu meza cyane y'abagore, amakote meza ajyanye n'uruhu rwe, hamwe n'imitako myiza cyane y'amabiju, ni ukuvuga amaherena, shinete nziza hamwe n'amasaha meza cyane. Nubwo kuri uru rutonde ariyo kintu kinyamakuru Style Avatar kibanzeho cyane, kikaba cyaranagarutse ku mugabo we Bill Clinton, aho uyu mugabo nawe agaragara kuri runo rutonde nk'umwe mu baperezida cyangwa se abanyapolitike ba Amerika babayeho bari bazi kwambara neza cyane kandi bitaga ku hantu bagiye, bityo bakabasha guhitamo imyenda yabo. Uvanyemo n'imyaka yamaze ari perezida rero, akaba yararanzwe n'ibintu byinshi bitandukanye birimo n'imyambarire yakunze kumugaragaza yisanzuye. Bill Clinton mu bintu yakunze kwambara harimo n'ibijyanye naho yabagagiye, ari umwe mu bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika wakunze kuvugwa mu twambaro dutoya cyane umuntu adashobora gutekereza perezida. Urugero nk'angaha mu mwaka w'1992 akaba yaragaragaye yambaye agakabutura gatoya cyane. Anganaho umwaka w'1995 Clinton yari yambaye ishati zikundwa n'abanyamerika baciriritse ubwo ari mu gikorwa cyo kugaburira abatagira ahantu baba. Ibi byose rero bikaba ari byakunze kuranga Bill Clinton by'umwihariko mu byerekeranye n'imyambarire cyangwa se fashion. Narendra Modi turamusanga ku mwanya wa 10 mu banyapolitike hirya no hino ku isi bambara neza kandi bakaberwa cyane. Niba hari umunyapolitike umwe mu bayoboye kino gihugu wakunze kwita ku buryo agaragara, ni minisitiri w'intebe w'Ubuhinde Narendra Modi. Guhitamo ibintu byerekeranye n'uko yambara ni ibintu bikundwa cyane n'abahinde, kugeza aho mu Buhinde bashinze imyenda yamwitiriwe ukaba witwa mod shirt cyangwa se kurta. Nk'uko rero ushobora kuyibona, minisitiri w'intebe w'Ubuhinde nabwo yambara imyenda yo mu burengerazuba, ahubwo akomera ku mizi ya gakondo y'abahinde maze akambara rwose iby'iwabo. Abahanga mu bya fashion bavuga yuko ibanga ryinshi inyuma y'imyambarire ya Modi ari ubushake bwe bwo kumenya imiterere y'inyuma hamwe no kwambara bijyanye n'uburyo ateye, ibintu bikunze gutuma aberwa cyane. Icya kabiri kandi ni uburyo bwo kugerageza amabara atuma atibazwaho cyane ku buryo adakanga abantu bose ashobora kuba ahuye nabo. Nabwo bitangaje kuba amahitamo y'imyambarire ye akundwa cyane mu Buhinde ndetse no hanze yabwo, ari nabyo bimushyira ku mwanya wa 10 mu rutonde rw'abanyapolitike bambara kandi bakaberwa cyane. Justin Trudeau turamusanga ku mwanya wa 9 mu banyapolitike bambara neza kandi bakaberwa. Minisitiri w'intebe wa Canada
numwe mu bantu badakurikiranwa gusa kubera politike yabo ahubwo akaba yaranafashe imitima yamukurikira benshi cyane ku isi bijyanye n'imyitwarire ndetse n'imyambarire muri rusange. Uyu muyobozi wa Canada yambara neza costume zijyanye n'uko ateye kandi z'amabara mubereye, akunze kandi no kugaragara mu mashati meza bitewe n'ahantu agiye, gusa kandi akaba akunda kwambara cravate zirimo amabara, ibintu byabaye nk'ikirango cye mu buryo bwihariye. Uvanyemo n'ibi ngibi akaba akunze no kurangwa n'amasogisi atazwi mu banyapolitike benshi cyangwa se abandi bantu bakomeye cyane. Aya masogisi rero akaba arimo amabara menshi, ariko byose iyo ubyitegereje ukabusanga ari ibintu aba yatekerejeho cyane kandi yabyitayeho mu buryo bukomeye, bikabishyira Justin Trudeau ku mwanya wa 9 mu banyapolitike bambara neza kandi bakaberwa hirya no hino ku isi ngo tubikesha biriya binyamakuru twabonye. John F. Kennedy niyo dusanga ku mwanya wa 8 mu banyapolitike bambara neza cyane. Ni Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika guhera mu mwaka w'1961 kugeza mu mwaka w'1963. John Kennedy ndetse n'uburyo bwe bwo kwambara yahaye igikundiro White House, ndetse wanashyiraho umugore we Jackie Kennedy. Abangabo bombi bakaba barafatwaga nk'ubwami bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze byagira mu kwambaraho bikaba akarusho kandi bigakundwa cyane. Umwe mu baperezida baranzwe no kwambara neza cyane ndetse no kuberwa, aho umujyi yakundaga kwambara dusangamo nka Brook Brothers. Iyi ngiyi rero ikaba ari costume igororotse ariko kandi nziza cyane. Tunasangamo kandi cravate yijimye, ishati ya coton Oxford ndetse n'amataratara y'ibirahure byijimye, byose yakundaga kwambara kandi bikamubera cyane. Mu myaka mishya cyane yamaze kuri uyu mwanya ari perezida, uburyo yambaraga ndetse n'uburyo yagaragaraga bikaba byarasobanuwe neza, aho byavugaga yuko politike n'uburyo bw'imyambarire bwose bishobora kujyana. Ikindi kandi unumwe wa perezida bakunze kujya mu biruko byinshi byo kwishimisha, aho bose yahajyaga kandi yambaye neza cyane, ubona yuko rwose ari ibintu yitayeho mu buryo bugaragara. Ku mwanya wa 7 makuru y'ibihugu cyangwa se abanyapolitike bambara neza cyane kandi bakaberwa, turasanga Emmanuel Macron. Emmanuel Macron rero akaba ari perezida w'igihugu cy'Ubufaransa uhereye mu mwaka 2017. Usibye gushima imyambarire ya Emmanuel Macron, akunda gukoresha ubururu bw'amazi cyane, uyu mu Faransa akaba akwiriye no kuvugwa kuri uru rutonde kubera ubwitange bwe ndetse no kurengera ibidukikije hamwe n'umubano afitanye n'inganda z'imideri. Emmanuel yakoranye amasezerano n'azatuma zimwe mu nganda z'imyambarire zikomeye ku isi ziyemeza kugabanya ibyuka bya karboni biva muri izo nganda. Aya masezerano rero akaba yariswe amasezerano y'imyambarire cyangwa se The Fashion Pact, aho rero anashyigikiwe na za marike zigera ku 150 zirimo Prada, Stella, Hermedir Dozenya, Nike ndetse na Puma. Ikindi kandi wamenya kuri Emmanuel Macron nuko ari umwe mu baperezida bakunze kwambara imyenda rwose imwegereye, akaba kandi nawe akunze kwambara bitewe n'ahantu agiye. Ibi n'abanyamideri bemeza nta gushidikanya yuko ari imwe mu bintu bimugaragaza neza cyane kandi buri gihe akaba agaragara nk'umuntu waberewe. Ku mwanya wa 6 abanyapolitike bambaraga cyangwa se bambara neza cyane kandi bakaberwa, turasanga Nelson Mandela. Yabaye perezida wa Afrika y'Epfo kuva mu 1994 kugeza mu 1999. Hari ijambo yigeze kuvuga ati, baho ubuzima nkaho ntawe ukureba kandi wigaragaze nk'abantu bose bakumva. Aya ngaya rero ni amagambo azwi yavuzwe na Nelson Mandela, kandi nta buryo bwiza umuntu yakwigaragaza kuruta mu myambarire. Mandela rero ni ikimenyetso cy'isi mu byerekeranye n'ubwiyunge ndetse n'amahoro. Byanatumye rero ahabwa igihembo cyitiriwe Nobel mu mwaka w'1993, aho yarashize imyaka 3 avuye muri gereza. Madiba rero agize ku mwanya wa perezida yarazi neza yuko hari ishusho ya Afurika y'Epfo ashaka gushyira ahagaragara. Usibye kwambara amakostime rero, Mandela nayisemo gukoresha umwambaro witwa uyu munsi ishati ya Madiba. Aho yangaya ari amashati y'amabara atandukanye uyu muperezida yakunze kujya yambara ari mu kazi mu gihe cyose yamaze ku butegetsi. Ni imyambarire rero yamugaragazaga nk'umunyafurika kandi karamubera cyane. Ni ibintu rero byatumye kugeza ubu ngubu azashyirwa ku rutonde rw'abaperezida bambaye neza cyangwa se bambaraga neza mu gihe cyabo. Ku mwanya wa 5 mu banyapolitike cyangwa se abakuru b'ibihugu bambara neza cyane, turasanga umwami Elizabeth w'Ubwongereza. Kuva mu mwaka w'1952 nibwo umwamikazi w'ubwami bwishyize hamwe United Kingdom ari umwami Elizabeth II yimye ingoma. Icyo gihe rero yawe icyubahiro kidasanzwe ugereranyije n'abandi bategetsi bose bo kuri iyi si,
aho kuba yoboye ibihugu bitandukanye byibumbiye muri ubu bwami mu buryo bworoshye cyane bwitwa ubwongereza ari umwihariko afite kandi arusha abandi kuva yakwambikwa ikamba rero yaranzwe n'imyambarire myiza cyane ijyanye n'ahantu yabaga agiye aho uyu mwamikazi w'ubwongereza yanahise agira igikundiro cyane bikomeye ndetse isi yose itikomeza kumwishimira yawe kandi undi mwihariko ujyanye n'ububasha afite ari uburenganzira ndetse n'ubudahangarwa birenze ibyo agomba mu bwami ayoboye ahubwo bikagera no mu bindi bihugu by'umwihariko bigize umuryango wa Commonwealth kubafatwa gutya rero akubaho kandi agakundwa cyane hari umunyamideli wavuze yuko uburyo Queen Elizabeth yambara mu gihe cyose yabatarita guko yambara hari igihe ibyo byose bitari gukurikizwa cyangwa se ngo byubaye nk'uko byubaho none kuba rero je y'amategeko bikabisobanura yuko icyaha cyose yakorera mu bwami bwe cyangwa se mu yandi mahanga n'amategeko namwe ashobora kumukurikirana ibirimo imitako yazabo rero mu byo yambara ingofero zijyanye n'ibirori yitabiriye ibi byose bikabivuga kuri uyu mwamikazi ndetse bikanajyana no guza umuco wa kera n'uw'iki gihe kandi byose bikabituma akundwa cyane n'abantu b'ingeri zitandukanye ku mwanya wa kane abanyapolitike bambara cyangwa se bambaraga neza cyane kuruta abandi ku isi turasanga Pedro Sanchez uyu nguyu rero akaba ari uwa Espagne ibinyamakuru byo mu Bwongereza bikunze kwita Sanchez Mr. Handsome cyangwa Handsome Pedro ugenekereje mu Kinyarwanda ni bwana mwiza cyangwa se mwiza Pedro mu gihe abespanyol ubwabo rero bavuga yuko Pedro Sanchez ashobora kuba ariwe perezida wambaye neza mu mateka ya vuba na gushidikanya imyambarire ye ni imyambarire imugaragaza neza cyane uyu munyamabanga mukuru w'ishyaka rya gisosialiste rirengera abakozi muri Espagne kugeza ubu ngubu akabarangwa n'imyambarire myiza mu gihe cye harimo gukunda costume y'ubururu bw'amazi akunze kandi kurangwa n'imyambarire isanzwe igize n'amashati yera anakunze gufungura ipesi bibiri kandi akagaragara neza yatebeje ikindi kandi kimuvugwaho n'uburyo akunze kwifata bikabikunze kugereranywa cyane n'abanyamideli abo bamwe bavuga yuko ngo mu gihe cyose yabarangije akazi ka politike ubunyamideli ari ikindi kintu ashobora gukora ngo kandi kikaba cyamuhira umunyapolitike wa gatatu dusanga kuri uyu mwanya wambara neza cyane kuruta abandi turasanga Barack Obama wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika guhera muri 2009 kugeza muri 2017 hari umwaka wa 2012 ubwo Barack Obama yabwiraga ikinyamakuru cyo muri Amerika cyandika mu myambarire aho yavuze ati uzabona yuko nambara amakostimu yijimye ndetse nayo ubururu yonyine ati nibyo bintu nzakunda kwitaho cyane ni nako byagenze rero kuko mu myaka ya mbere k'ubutegetsi Obama ategeze atandukana n'ibyo ngibyo yambaye numwe rero mu bayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika waranzwe no kwambara neza cyane bijyanye naho yaragiye ndetse n'ikirere ndetse utibagiwe n'abagize umuryango we Perezida Barack Obama yigeze no gukora agashya ubwo yambaraga kostimu ya kaki itari musanzweho maze atungura abantu benshi bamubonye ibingibi rero bikaba ari ubwa mbere yarabikoze umwe mu bayobozi muri White House yavuze ko Perezida Obama yambaye gutya kuko cyari igihe cy'izuba kandi akaba yumvaga adashaka kwirirwa ashyushye yambaye ibintu by'umukara ikindi kandi ngo yari yambaye byari bimunyuze cyane kuri inshuro rero Obama akaba yarerekanye yuko kwambara azi icyo bisobanura no mu gihe yari muri White House Obama yakunze kugaragara mu myenda ya siporo kandi yabaga imubereye cyane kuva aviriye muri White House rero nabwo yakunze kurangwa n'imyenda y'imideli kandi myiza harimo nk'amakoti maremare inkweto za kera za Stan Smith cyangwa se nanone yambaye imyenda isanzwe nk'ikote ry'uruhu ndetse n'ibindi byinshi cyane byose bikomeza kumugaragara nk'umunyapolitike wambara neza cyane cyangwa se umwe mu bambaye neza cyane mu gihe cye cyose yaba yaramaze Vladimir Putin turamusanga ku mwanya wa kabiri mu banyapolitike ku isi bambara cyangwa se bambaye neza mu gihe cyabo nabwo mu byukuri ari ibintu bitangaje kuba Vladimir Putin agaragara mu ishusho y'umuntu ukomeye cyane y'umuntu ufite imbaraga kandi ufite igitinyiro azwiho kwambara imyenda ijyanye n'akazi kimwe n'ahantu hose abagiye akunze kandi kwambara imyenda yo kurwanya yari muri karate kandi ijyanye na taye aho abagaragara neza cyane yambara kandi costume z'ubwe zimukorerwa wenyine kandi zimwegereye mu buryo bwiza cyane inkweto yambara nazo zikaba zimuha intambuko idashobora kumubangamira namba bikaba ari ibintu bituma agenda yemye kandi byose bikamugaragaza neza cyane Perezida w'u Rusiya Vladimir Putin akaba akunda amabara yijimye nk'umukara cyangwa se ubururu bwijimye ikindi kandi gitangaje kuri uyu mupresida nuko ibintu byose akunze kwambara akuraho yitonze ibirango byabyo ku buryo bidashobora kumenyekana haragati arume cyangwa se ibintu bikunze kuvuga mu gihugu cy'Uburusiya yuko umuntu wese wambaye ikintu kitagira marque aba yambaye marque Putin ibinyamakuru nka GQ bikabimushyira ku mwanya wa kabiri mu banyapolitike bakomeye ku isi kandi bambara neza cyane ushobora kuba uri kwibaza uti ibinyamakuru byose ninde byashyize ku mwanya wa mbere mu baperezida cyangwa se abanyapolitike bakomeye ku isi bambara neza cyane
nagira ngo mubwire yuko muri aka kanya umuntu turi buze gusanga ku mwanya wa mbere ari Perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Perezida Paul Kagame ahanini yamenyekanye kuko yarashoboye guhagarika jenoside yakorerwaga abatutsi mu Rwanda, yarangiza akabasha gusubiza igihugu ku murongo kandi akanagiteza imbere. Uvanyemo ibi ngibi ariko ntabwo tugamije gushima politike ye, ahubwo tugiye kwibanda ku buryo agaragara. Ikinyamakuru blog gikunze kwibanda cyane ku mideli y'Abanyamerika cyaravuze kiti Paul Kagame bigaragara yuko azi imyambarire, azi kwambara bijyanye n'uko ateye kandi akambara amakoti meza cyane amwegereye. Arabizi yuko amakoti agomba kuyambara mu bihe by'akazi kandi nabyo bitewe n'ahantu agiye. Numwe ma president abazi kwambara amashati afite amaboko azinze ndetse n'amaboko maremare, byose azi kubyambara neza cyane. Akunda kwambara ibintu bijyanye cyane n'uruhu rwe kuko akunda kwambara ibintu byijimye. Ikinyamakuru cy'Abafaransa cyitwa Mode kivuga yuko Perezida Kagame yambara ku buryo buri muco wose umuntu yabakomokamo abasha kujyana kandi akishimira uko abagaragara. Ikinyamakuru GQ kivuga yuko Perezida Kagame auzi ikirere cy'igihugu cye ndetse n'uburyo yambara kandi byose akaba bikora neza cyane. Kubw'ibyo rero kikaba cyemeza yikuvanyemo kuba ariwe wa mbere wambara neza muri Afrika no mu bandi bakuru b'ibihugu byose cyangwa se abanyapolitike benshi, na gushidikanya ari ugomba kuza ku mwanya wa mbere. Muri rusange rero icyo abantu bayobozi bose bahuriyeho nuko usanga ari abantu badafite umubyibuho ukabije, aho birinze kugira ibiro byinshi cyane kandi ni nabyo n'abanyamideli ibiro bikabije cyane bakunze kugaragara. Kuba tukubwiye abangaba 15 nabwo bisobanuye yuko ari abanyapolitike bonyine ku isi bashobora kuba bambara neza. Birashoboka yuko hari uzi tugeze tukubwira aho ari karibu cyane kuba dusangiza ibitekerezo. Wakoze cyane gufata umwanya wawe warangiza ugakurikirana na kino kiganiro, tuzasubira ubutaha aho wari kumwe nanjye abayo Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese ku uyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori, inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbara nkuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55.
RedBlue JD.